bakunzi bahoraho life twongeye kubasuhuza uyu munsi tugiye kubaganira ku muti witwa Liver Gin. Liver ubundi ni umwijima, gin kuvura umwijima. Ni umuti rero ukomeye cyane, ni umuti tutareka kubabwira ku munsi wa none biturutse ku mpamvu zitandukanye, biturutse ku bibazo by'umwijima bikunze kwibasira abantu, biturutse ku ndwara y'umwijima, umwijima ukarwara kandi umwijima akaba ari igice gikomeye mu mubiri w'umuntu. Rero mbere y'uko tubasobanura kuri uno muti wa Liver Gin, reka tubasobanure ku mwijima. Umwijima nk'uko muwuzi ni imwe mu nyama nini ziba mu mubiri w'umuntu, ni inyama ikomeye kandi ku mubiri w'umuntu, ni inyama ifite akamaro gakomeye mu mikorere, mu mibereho y'umuntu, yewe no mu buzima bw'ibindi bice by'umubiri. Nk'uko mubizi twagiye tubasobanurira cyangwa mwana bibwiwe mu buryo butandukanye, umwijima ni inyama iherereye mu gice cy'iburyo mu nda y'umuntu, mu gice cy'iburyo hafi munsi y'imbavu. Akaba ari inyama nini cyane, akaba ari inyama ikora imirimo itandukanye nk'uko mujya mubyumva cyangwa se tugiye kubasobanurira. Umwijima rero ni inyama iherereye mu gice cyo hagana hasi y'imbavu, mu gice cy'iburyo, ndetse ikaba isa nk'itambika yegera imbere. Akaba ari inyama ifite imirimo myinshi, ikora imirimo irenga 500 mu mubiri w'umuntu, ndetse ikabizwiho cyangwa yitwa nka laboratoire cyangwa se inzu itangirwamo nk'ibizami. Murabizi ko imera bayita laboratoire. Rero mu mubiri w'umuntu umwijima ukora akazi karenze ndetse akiyo laboratoire, kuko umwijima ufite imirimo itandukanye irimo gukura imyanda mu mubiri, irimo gutunganya intungamubiri zitwa amaproteine, amacarbohydrates bitera mbaraga, yewe n'amafat. Ni ukuvuga ngo umwijima muri ya mirimo irenga 500 ukora ni imirimo y'ingenzi, ndetse ni imirimo igira icyo ikora ku bindi bice by'umubiri. Dore yuko kugira ngo tugire ibyo tubona mu bindi bice by'umubiri, niko bigomba kuba byanyuze mu mwijima ukabitunganya, ukabikuramo imwe mu myanda. Imwe mu myanda twavuga rero ni imyanda ishobora guturuka mu igogora, ni imyanda ishobora guturuka mu byo twariye, ni imyanda ishobora guturuka mu byo twanyweye. Urugero tuvuge abantu mu buzima busanzwe banywa amazi, banywa imitobe, banywa inzoga, banywa n'ibindi bintu bitandukanye, banywa imiti, banywa amata, banywa ibintu bitandukanye nawe uzu unywa. Ibyo byose rero burya ntago biba biri safe, ntago aba ari byiza. Yego ubinywa wumva ari byiza, ariko bishobora kuba biba birimo imwe mu myanda cyangwa se mu igogorwa hakaba hagenda imwe mu myanda mu mubiri. Rero mbere y'uko byinjira mu bice bitandukanye by'umubiri, nyuma yo kuva mu gifu, yo kuva mu mara, mbere y'uko bigera ahandi ku zindi nyama z'umubiri, ni ngombwa ko bibanza kunyura mu gifu, mu mwijima. Umwijima ugatunganya ibyo wariye cyangwa se ibyo bivuye mu mara kugira ngo bibashe kugera mu bindi bice bitandukanye. Rero iyo umwijima utabitunganyije neza cyangwa iyo umwijima ufite ikibazo, birumvikana ibindi bice by'umubiri bishobora kubona ibintu birimo umwanda, cyangwa se bishobora kutabibona ku kigero gikwiye, cyangwa se bikaba byabibona nabyo bifite akavuyo cyangwa birimo ingano idakwiye, ingano y'ibintu birimo umwanda cyangwa ingano y'ibintu birimo toxin, uburozi bushobora kwangiza ibice bitandukanye. Niyo mpamvu wa mwijima twise nka labo cyangwa laboratoire y'umubiri, mu mirimo yawo ufite harimo gukura imyanda mu mubiri, ariko si ibyo gusa, kuko unafata noneho bya bindi twariye bigomba kuvamo ibitunga umubiri, bigomba kuvamo ibitera mbaraga, bigomba kuvamo ibirinda ndwara, bigomba kuvamo imyunyu ngugu, bigomba kuvamo n'ibindi bita enzymes n'ibindi bitandukanye. Umwijima ukabifata ukabitunganya. Gutunganya rero amaproteine, urugero amaproteine ni ibyubaka umubiri, tuvuge turiye inyama, tuvuge unyoye amata. Umwijima ufite akamaro gakomeye ko gutunganya cyangwa se ko kuyungurura cyangwa se ko gukoresha neza bya bindi uriye bifite amaproteine, ukamenya ayo utanga, ukamenya ayo urekura ku bindi bice kugira ngo bijye kuyakoresha, ndetse ukamenya n'uko uri bubike ibiri ibirenze urugero. Dore ko umwijima ufite akamaro ko kubika bimwe muri ibyo ngibyo. Umwijima ufite akamaro ko kubika amwe mu mavitamine yabaye menshi. Umwijima ufite akamaro ko kubika imwe mu myunyu ngugu yabaye myinshi. Umwijima kandi ufite akamaro ko kubika amwe mu maproteine yewe n'ibinure. Niyo mpamvu mu gihe umwijima uri gukora nabi, ibindi bice birahungabana. Urabizi ko kugira ngo umuntu abeho, niko agomba kuba afite ikigero gikwiye cy'ibyubaka umubiri, ikigero gikwiye cy'ibitera mbaraga, ikigero gikwiye ndetse cy'ibirinda ndwara n'imyunyu ngugu n'ibindi bita trace elements cyangwa se n'ibindi twita amanzime, kuko izo trace elements ziri
zirimo imwe mu myunyungugu zirimo imwe mu mavitamine y'ingenzi umubiri ukeneye ku kigero runaka kugira ngo washe gukora imwe mu mirimo yawe birumvikana rero nka cya gice gikomeye ku mubiri w'umuntu gifite akazi kamere ko kubyakira kubitunganya kubishyira kuri gahunda no gutuma umubiri ubibona ku kigero gikwiye iyo gifite ihungabana icyo gihe umubiri wose urahungabana ibice byose birahungabana yewe bishobora kuviramo gupfa cyangwa se kwangirika bitewe nuko ako kazi ukora mu gihe tuhaye ibiwangiza mu gihe tuhaye imirimo myinshi irenze ikenewe mu gihe tuhaye ibintu bifite imyanda myinshi cyangwa ibintu bifite ibiwangiza byinshi wa mwijima urarwara aho rero niho tuzasanga abantu barwaye indwara zimwe na zimwe z'umwijima abantu banywa inzoga cyane ugasanga yarwaye nk'umwijima wa cirrhose cirrhotic liver ni ikintu kimeze nk'urushwima ubundi narwo ni urushwima kubyimba inda ubwo ni umwijima uba wabyimbye yewe n'ibindi bice by'umubiri bigatangira kwibikamo amazi uzabona umuntu yatukuye cyangwa se yagize amaso y'umuhondo akagira jaundice umwijima uko wagize ikibazo ushobora kuzasanga umuntu nanone akubwira ngo ndwaye hepatite hepatite B hepatite C hepatite A hepatite D ubwo bwose ni ubwoko bw'indwara zibasira umwijima kandi nanone kunywa itabi cyane ni bimwe mu bishobora gutuma umwijima urwara umunaniro ukabije uhoraho ugakora ukumva buryo urananiwe ugakora ibintu binaniza umubiri buri gihe bishobora gutuma umwijima ucika intege indwara zitandukanye zibasira umubiri kurwara malaria buri gihe kurwara izindi ndwara zigusaba kunywa imiti myinshi kenshi indwara zikira vuba n'indwara zitinda gukira indwara ziri chronic cyangwa zizandura n'izitandura twavugamo ama diabetes hypertension n'izindi izo ndwara nazo imiti yazo kuzirwara bihungabanya umwijima yewe kurwara umwijima nabyo bihungabanya ibyo bice bindi bishobora gutuma urwara izo ndwara niyo mpamvu rero hari ingeso cyangwa se hari imyitwarire tugomba kureka kugira ngo umwijima wacu ugume kumera neza kunywa inzoga nyinshi twabireka tugomba kunywa mu rugero kandi tukirinda ikigero kinini cya alcohol mu mubiri wacu kunywa itabi twakabiretse tukanabyirinda kuko ikirere gihumanye smoking yewe n'ikirere kirimo indi myanda itandukanye ikirere cyanduye gishobora gutuma wa mwijima wacu ugira ibibazo bitandukanye gukora imibonano idakingiye imibonano mpuzabitsina ku bantu bafite uburwayi runaka uburwayi bw'ama hepatite uburwayi se bwa HIV AIDS n'izindi ndwara zishobora kwinjira mu myanya ndangagitsina cyangwa se kwandura mu myanya ndangagitsina ishobora nabyo guhungabanya ya mikorere myiza y'umwijima kuko imiti myinshi itandukanye ishobora guhungabanya umwijima yewe n'ubwo burwayi bwabwo uhungabanya umwijima kurya amafunguro atuzuye cyangwa se ataboneye byangiza umwijima cyane usasanga hari abantu bikundira fast food ugasanga umuntu yikundira udushokora yikundira chips yikundira kurya brochette inyama ibyo byose bigira ingaruka mu kongera ingano y'imyanda umwijima busabwa gukura mu mubiri bityo ko ubunaniza uko utera guhungabana uko utera gukora cyane uko upakiramo imyanda myinshi nabyo bikajyana ku burwayi bwawo kandi twabibutsa ko kurwara umwijima cyangwa kugira imwe mu ndwara zibasira umwijima bihungabanya n'ibindi bice by'umubiri bititaye ko umwijima ari inyamukwayo ari kugira icyo bita interdependence igira icyo bita relationship n'ibindi bice bitandukanye by'umubiri kubera ko byose bikura intungamubiri ku mwijima cyangwa se intungamubiri bigomba kwakira ibitunga ibyo bice bindi bigomba kuba byanyuze mu mwijima rero niba cya gice kirwaye niba cya gice gifite ibibazo niba ya laboratoire idakora neza ibindi bice nabyo bigomba guhungabana rero mu kubasobanurira nyine akamaro k'umwijima ni naho tuza kubabwira ngo mu gihe wahuye n'ikibazo cy'umwijima mu gihe wahuye n'indwara zibasira umwijima mu gihe se warwaye hepatite B hepatite C mu gihe se ufite umwijima uri cirrhotic uvuga ngo waranyweye inzoga cyangwa wagize n'ibyago kubera hepatite igutera cirrhose igutera se kurwara umwijima kubabara umwijima bakubwiye se kufite ibinure byinshi ku mwijima ese ufite umubyibuho ukabije ese ugira ikibazo cyo kunywa inzoga cyane kunywa inzoga kenshi alcohol kenshi ufite ikibazo cyo kunywa itabi ibyo byose ni bimwe mu byibasira umwijima tukaba dufite rero product nziza ifasha abantu bahuye n'icyo kibazo cyangwa abantu babaho muri ubwo buzima
nta yindi ni liver gin. Liver gin ni product nziza, ni product yizewe ku ruhando mpuzamahanga, ikaba iri accredited n'ibigo mpuzamahanga nk'ikigo cy'Abanyamerika cyitwa FDA, Food and Drug Administration. Ni ikigo kigenzura cyangwa se gitsura ubuziranenge bw'ibiribwa n'imiti, akaba ari ikigo kiri standard, kiri international, yewe akaba na halal, ikigo cy'Abarabu gishinzwe nacyo kugenzura cyangwa gutsura ubuziranenge bw'ibiribwa n'imiti, cyane cyane bishingiye no ku myemerere yabo y'Abarabu cyangwa se idini rya Kiisilamu. Liver gin rero ikaba ari product imaze no kumenyekana cyane kubera ko abantu bayitangira ubuhamya. Akazi ikora ni akahe rero? Iyi liver gin ikozwe mu bimera naturelle, mu bimera birimo amoko arenga 7 bikomoka ibyinshi mu buvuzi gakondo bw'Abashinwa, yewe akaba n'ibikomoka muri Amerika, ku mugabane wa Amerika. Akaba ari product igizwe n'ibyo byatsi bifite akamaro gakomeye cyane, kuko ni umuti, ikaba nyungana mirire, dore yuko iyo umubiri uyinyweye umubiri uyifata nka kimwe mu byo wari ukeneye kugira ngo ukore neza, umwijima uyifata nka kimwe wari ukeneye kugira ngo ubashe gukura ya myanda mu mubiri, ubashe gutunganya imikorere yawo, ubashe kwica no guhangana n'amavirusi, ubashe utuma kandi uturemangingo twawo tuba twarangiritse dukora neza. Rero akazi ka mbere ikora niko ikura imyanda mu mwijima, igatuma imyanda iri toxin, imyanda yanduza, ya myanda mwakwibaza ngo yaturutse muri bya bindi twariye, yaturutse se mu mikorere mibi y'uwo mwijima, yaturutse se mu mikorere mibi y'ibindi bice by'umubiri nk'urwungano ngogozi muri yamara yawe, muri cya gifu cyawe, harimo ko hari gukora nabi noneho imyanda myinshi ikaba yagendera mu bice bitandukanye by'umubiri, hari no mu byo wariye ubwabyo, tuvuge niba wanyweye inzoga nyinshi, icyo gihe bihungabanya ya mikorere y'umwijima, bityo mu mwijima hakaba harimo imyanda myinshi kuko wanakoze cyane. Tuvuge se kandi noneho wanyweye ibintu runaka, wahumetse umwuka mubi, ukorera ahantu hagoye nko mu mujyi, ahantu hari inganda se, ahantu hari imodoka nyinshi, ahantu se hari pollution mu buryo runaka, icyo gihe rero umwe liver gin akazi kayo ka mbere ikora ni ukudetoxifying, ni ugukora icyo bita koza mu mwijima, igakuramo imyanda ibirimo, bityo ya myanda igasohoka. Icyo gihe rero kuri abantu bafite ikibazo cy'umwijima, wibitsemo ibinure byinshi, ufite umwanda mwinshi, ubabara mu gice cyo munsi yenda y'imbavu ibumoso iburyo, hahandi nabwo umwijima uherereye, icyo gihe bishobora kuba ari kimwe mu bimenyetso byakubwira ngo ari ku mwijima wanjye uri gukora cyane, ufite imyanda se runaka, cyangwa se ufite bumwe mu burwayi, ushobora no kujya kubwisuzumisha ntibite bugaragara, ariko ukajya wumva uri jene, ukumva harashyushye, ukumva muri iki gice cy'iburyo bwawe munsi y'imbavu nk'ahasa nk'aho mfashe, ukumva hafite umuriro, ukumva harababara, icyo gihe liver gin yagufasha, kuko dukeneye gukura koza imyanda iri mu mwijima. Ikindi mu gihe unyweye liver gin bifasha gutuma mu mwijima wawe, mu duce twose tw'umwijima, amaraso atembera akagerayo, ni uvuga ngo intungamubiri zigerayo, umwuka mwiza wawe usigaye ugerayo, bityo bigatuma umwijima ubasha kumera neza, bigatuma uduce tw'umwijima byo bita selile, twa tunyangingo, uturemangingo tw'umwijima, twongera gukora neza, twongera kubona intungamubiri, bityo bikadufasha gukora icyo bita regeneration. Regeneration ni ukongera gukora utundi tuzima, mu gihe utwari dushaje twapfuye cyangwa se turi gukora nabi tukavaho tukatakara, bityo umwijima ukabasha gukora utwiza utuzima, dushoboye gukora imirimo itandukanye y'umwijima, bityo bigatuma regeneration ya twa turemangingo, umwijima ugomba kumera neza, ukaba woroshye neza, utagagaye, utari ikintu gikomeye cyangwa kibyimbye, kuko uko umwijima ugenda unanirwa twa tunyangingo twayo turagagara, tugatangira kuba nk'ikintu gikomeye nk'inkovu. Za nkovu rero bivuga ngo utwo tunyangingo ntituri gukora, niba tutari gukora hari imirimo itandukanye y'umwijima bitari gukorwa, ni nabyo bigenda bigira ingaruka ku bindi bice by'umubiri, kuko ya myanda itangira kugenda iba myinshi mu mwijima, ari nako iba myinshi mu mubiri. Ikindi liver gin uyinyweye igabanya cyangwa igakuraho ingaruka zo kurwara cirrhose, iturutse ku kwiyongera kw'ibinure mu mwijima, iturutse mu gukora nabi k'umwijima, na cirrhose ishobora guturuka kuri alcoholism cyangwa kunywa inzoga cyane bikakurenga, zikaba zatera umwijima wawe kurwara cirrhose. Rero iyo unyweye liver gin ibigabanya ibyago byo kuba warwara iyo cirrhose, ndetse bishobora no kuyikurinda bikanayigukiza. Aha cirrhose ishobora guturuka ku mpamvu nyinshi, kuri alcoholism, kuba warabaye addicted inzoga nyinshi zangije umwijima, cyangwa se kuri hepatite, hepatite B, hepatite C,
kuri end point yazo zishobora gutera cirrhose zishobora gutera ikibazo cyo kubyimba k'umwijima aho umwijima ubyimba ukamera nk'inkuvu ugasa nkaho za serire zawo twaturema ngingo twawo tukamera nk'utubyimba tukabyimba ntitube tugikora akazi katwo bityo bigatuma amazi yiteka mu nda yiteka no mu mubiri yewe n'umwijima imikorere yawo igasa nk'ihagaze bityo bigatangira guhungabanya imikorere y'umubiri wose muri rusange mu gihe umwe kandi liver gene bigabanya ibyago byo kuba umwijima wakwangizwa nibyo bita chemicals hari imyanda iri chimique yinjira mu mubiri wacu ushobora kwinjiramo mu guhumeka mu byo twariye ushobora no kwinjiramo yewe no mu byo duhora dukoresha buri munsi iyo myanda rero ayo ma chemicals mu byo turya hari dukoresha amafumbire mvaruganda dukoresha imiti yica ubukoko dukoresha ibintu bitandukanye bibamo chemicals no mu byo turya yaba no mu byo kunywa mu mazi tunywa rero izo chemicals cyangwa se ibyo binyabutabire ubwo buruzi chimique busohorwa mu mubiri izo bita heavy metals izo bita medicine hari imiti tuba twanywe tunywa imiti itandukanye mu gihe urwaye urwaye ibicurane urwaye umutwe urwaye malaria urwaye diabetes urwaye hypertension n'izindi ndwara zitandukanye yaba ari izohereje n'izikomeye izo ndwara zose iyo miti tunywa ifite ingaruka ku mwijima wacu mu gihe idashoboye gusohoka ibisigazwa byayo imyanda yayo mu gihe igumye kwiyongera yiyakimira bigabanya amahirwe yo kugira umwijima umeze neza bityo umwijima wacu ukaba warwara rero tunyweye liver gene idufasha gukura iyo myanda mu mubiri ituruka ku miti iyo myanda ituruka no kubyo tuba twariye cyangwa tuba twanyweye bityo liver gene ikaba idufashije kurinda indwara z'umwijima binyuze mu gusohora imyanda yaturutse kuri ya miti imyanda yaturutse kuri bya bindi tuba twanyweye cyangwa se kuri ya miti itandukanye tuba twakoresheje birumvikana abantu bakoresha imiti buri munsi kenshi se yaba ari indwara zitandukanye zindi bakeneye gukoresha liver gene kugira ngo badetoxifying bagabanye bafashe umwijima wabo gukura imyanda muri wo kugira ngo birinde kuzarwara kuko kurwara ku mwijima biroroshye birashoboka cyane kuko ucamo ucibwamo n'ibintu byinshi bitandukanye kandi dukeneye kwivuza kugira ngo tubeho neza mu gihe twarwaye yewe dukeneye na liver gene kugira ngo tuyikoreshe mu gihe tutaranarwara kugira ngo dufashe umwijima wacu gukora neza no kugabanyiriza imyanda ikindi liver gene ni nziza ku bantu bafite uburwayi bundi bw'umwijima burimo nk'uburwayi bwo kugira umwijima ufite utubyimba se abafite utubuye mu mwijima cyangwa se muri ka gasabo k'indurwe ikenewe kandi kuyikoresha ku muntu ufite amaso y'imihondo aba abantu bagira jaundice bakagira amaso ukabona ni umuhondo abanyarwanda barabizi barakubwira ati ariko buri urwaye umwijima mu gihe babona amaso yawe ari umuhondo yewe ni na nziza ku bantu bafite ikibazo cy'agasabo k'indurwe murabizi umwijima ufite akazi gakomeye ko kurekura indurwe indurwe ikagira umumaro ukomeye mu kujya kudufasha muri digestion y'ibinure tuba twariye cyangwa se ibintu bibiri bigeze muri duodenum bigeze mu mara matoya rero indurwe ni ngombwa kugira ngo idufashe gutunganya kudigera cyangwa se gukoresha ibinure umubiri uba wakiriye mu gihe kigogora ikindi kandi niko iyi liver gene idufasha mu gukemura ikibazo cy'abantu banywa inzoga nyinshi abantu banywa alcohol abuse abantu banywa inzoga hafi buri munsi abantu banywa ikirahure kirenze kimwe cy'inzoga ku munsi ngo ni ku bantu bakuru bakeneye liver gene kugira ngo tugabanye ingano n'ingaruka za alcohol ku mwijima wabo kandi ni nziza ku bantu baba muri environment irimo umwanda mwinshi abantu bose baba mu mugi hafi ya bose bakeneye gukoresha liver gene kuko mu mugi habamo umwuka urimo toxins nyinshi hari zituruka ku binyabiziga hari zituruka ku nganda hari zituruka ku mamashini atandukanye hari n'ubwinshi bw'abantu bose baba bari kusohora gaz carbonic hari n'indi myanda biri gusohoka izo pollution cyangwa iyo myanda yose iza kwangiza ibice bitandukanye by'umubiri bitibagiwe umwijima bityo rero gukoresha liver gene ni ingenzi kuri buri wese ni ingenzi cyane cyane ku muntu wese urengeje imyaka 10 cyane cyane uba mu mugi cyane cyane unywa inzoga cyane cyane unywa indi miti runaka cyane cyane ufite ibibazo by'umwijima niba uzi kurwaye umwijima niba uzi ufite ikibazo cya hepatite niba uzi ufite ikibazo cy'ibinure byinshi ku mwijima niba uzi yuko unywa cyangwa urya ibintu bikorewe mu nganda kenshi urya si ibintu byokeje inyotse ama brochette unywa amafanta fanta ibintu biri sweeten bikoze bikorewe mu nganda niba uzi kunywa isukari nyinshi niba uzi ko
mu buzima bwawe ubyibushye cyangwa ufite ibiro by'umurengera ukeneye gukoresha River Gin kugira ngo udufashe kumererwa neza. Umwijima ni igice gikomeye, umwijima uhungabanye ibindi bice byose by'umubiri. Murabizi ko umwijima wica nabi, umwijima ugira nabi umubiri wacu. Rero River Gin ni product yizewe kandi idafite ingaruka ku buzima bw'umuntu. Birahagije kunywa utunini tubiri inshuro imwe mu gihe utarwaye umwijima, bikaba bihagije. Mu gihe ufite kimwe cyangwa se nyinshi mu ndwara zibasira umwijima, utunini tubiri inshuro ebyiri ku munsi, bityo bikagufasha kumererwa neza, yewe umwijima wawe ukongera gusubirana ubuzima buzima. River Gin ni nziza, River Gin buri wese yayikoresha kandi abayikoresha bayitangira ubuhamya. Tubifurije kubona River Gin, nta handi mwayisanga, ni mu mujyi wa Kigali kwa Rwangura, ni muri etaje gatatu mu muryango 302. Ushobora no kuduhamagara kuri 0788 689 13, ariko mushobora no kudusura kandi mujye mwibuka gukora share. Urugero nka River Gin, hari abantu benshi batayizi. River Gin hari abantu benshi bafite ibibazo by'umwijima byabazahaje bamaranye igihe badafite ikindi gisubizo, yewe babuze n'undi muti bafata. River Gin nta kintu ihungabanya ku mwijima habe na gito. River Gin kandi ikora imirimo itangaje ku mwijima w'umuntu. River Gin ni nziza, mwibuke gukora share kuko buri wese arayikeneye, cyane cyane mubona giye mvuga. Kandi iyo share ni ngombwa, ni kudutera inkunga kugira ngo dutange ubuzima bwiza kuri benshi. Ndetse mwibuke gukora subscribe kugira ngo amakuru mashya yacu ajya kugeraho ku gihe. Murakoze cyane, turabashimiye. Mwari kumwe na muganga Uwizeye Dieudonné muri Hola Hola Life.